Reka. Oi, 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 oi. Uraho di, uraho. Muraho neza. Amakuru yawe? Ni meza. Nawe ugannye hano imbere mu gasantere? Yego. Oh, ngwino tujyane di. Nta kibazo. Ariko se ko nibagiwe ikofi yanjye mu rugo, waretse tukanyura nayo hanyuma tukagarukana? Gusa ntabwo ari kure. Oya, ni hano hepfo rwose, ntabwo ari kure. Gusa ntabwo mutinda. Oya, ni ikofi gusa mfata tugahita tugenda. Wagiye se ko unsanga hano? Oya, ngwino tujyane rwose, ihangane unahamenye ujye unsura. Ntacyo, reka nguherekeze ntarebe. Twahageze, dore ni ahantu heza. Ntugire ikibazo, dore nta mugore ngira, ndi umusiribateri. Ngwino rwose umenyere urugo, wabona uzanarutaha. Reba wicaye aho ngaho nguha agafanta. Murakoze. Ukuyemo ishati se urakonje? Ishati nayo mfite icyokere. Noneho reka nzane n'ibiryo tube dusangira, ubundi umuntu agende yariye, dore haracyari kare. Ese muba mwatetse? Nari nsize ntetse, umukozi yabitetse, nari nsize agiye guhisha, mubwira nti ndaje, ariko ubwo uri hano reka tubanze turye. Nta kibazo. Ko numva ananiwe, wanyeretse aho mba niryamiye. Dore ni hariya mu cyumba, ni hariya mu cyumba. Genda rwose uba uryamye, igitanda cyanjye ni igitangaza, urumirwa. None se wowe ko utaza, ntabwo mwebwe munaniwe? Bugiye njyewe ndabanza reka hari umuntu, reka mbanze mpamagare uyu muntu kuri telefone. Mbega icyumba cyiza we, mbega urutanda! Uyu muntu ariko ashobora kuba ari umukire, uyu musore ni umukire. Reba bino bintu, si ibintu yabiguze agamije iki? Si ubu koko nta mugore agira buriya, ntambeshye? Nanjye mwihorere nze mubane, nanjye ndabana, sindi busohoke ndebe uko abigenza. Yewe di, waje se tukagenda? Ngwino tugende rega, dore amasaha aragiye. Ndumva nkinaniwe nsinzira rega. None se wowe waje, mbere nkubwire. Niko muko, ariko ubundi nta makuru yanyishyura, nta makuru yanjye ufite? Ayahe? Nta n'umuntu wakubwiye amakuru yanjye? Ntawe. Rwose sinzi, Imana untabare uyu muntu atongera kugwa hano rwose, byaba ari ikibazo. Ubu bushize nagize amahirwe ambilansi iraza iramutwara, uyu yagomba gupfira hano byanze bikunze rwose. Urumva njyewe n'abantu bose barabizi ko umukobwa winjiye hano adapfuye arasara rwose, ni ibintu bizwi, birazwi, sinzi impamvu wowe. Urabona wahise ujya mu gitanda kandi ushobora gupfira aha, nkumva ni ikibazo rwose. Yesu we, none se uyu mugabo, Mana yanjye, umenya yica cyangwa niwe uri bunye cyangwa afite umugore? Mana we, ubu se ndi bunyure hehe? Ndasohoka gute ko ndeba ahita anyica agahita ndangiza? Reka nze ndunguruke ndebe yuko agiye kuzana ikintu mpite niyirukira. Reka nigendere mama we. Seattle. Bite se? Ni byiza. Sha, uhagereye igihe. Nari nzi ko mbeshya utazaza. Nari nzi ko mbeshya utazaza cyangwa utari buhamenye. Nari mpazi, nyamara saha harayobekanye, wari wahandangiye bihagije. Usanzwe uzi se? Najyaga nkubona, ariko ntabwo nari nzi ahantu utaha. Ntacyo, reka ni karibu. Sitari. Imvura ko idahitara, ariko urataha gute? Ndabona ndi burare. Oya, nta muntu ujya urara hano urebye, waba uri uwa mbere, ariko urataha da, ndaguhekera. Mufite umutaka se? Uyu mutaka urahari. Ubundi sino mvura wayitwikiramo umutaka, ko ndeba irimo n'amahindi, iri kugwa nabi nyine? Ubwo nta kibazo, ndahamagara mu rugo mbabwire yuko ndaye, imvura imbujije gutaha, ndaye, nta kibazo. Ariko wa mukobwa we da, ukuntu mvura uwinaha, ubundi nta makuru ungiraho? Amakuru yahe? Abakobwa ndabirinda, kuko ukuntu nteye ntabwo bisanzwe, usanga ushobora kugwa n'aha ngaha ntawamenya. Ushatse kuvuga se kuri bunyice? Oya, ariko nkawe rwose ndumva wataha, ariko wataha rwose, imvura ntawe uyishe, wagenda. Reka nkubwire ngo ukore inzira ku murima, ntabwo nshobora gutaha mu mvura bibaho, kuko byonyine imvura inyagiye nahita ndwara, mu bitaro niho hafi. None se urarara ariko igitanda kimwe? Turararana. Yesu we, mwami rwose wantabaye umukobwa ataza kungwa mu maboko. Urabizi abagiye baza hano bakahagwa, ugasanga bagiye kwa muganga, ugasanga umuntu atashye atabasha kugenda rwose. Mana ntabara, undi unkize iki kigeragezo. Aho kugira ngo nicwe n'imvura, nicwe nawe. Ariko se watashye rwose? Ubwo rero nuguma aha ndakugira umugore, uremera kuba umugore? Ndabyemera. Ngenda umukirisito, ntabwo narongora gipagane, umbabarire rwose. Reka imvura ihite, nubwo byaba saa sita, nubwo byaba ryari, urataha. Ntabwo ndi butahe. Ubwo se saa sita nakwinjira mu nzu ya hehe, ko nasanga n'iwacu basinziriye? Ndarara, nta kibazo. Ariko si umukobwa yari yabona umuntu wapfuye ubundi? Ngewe rwose imbaraga zanjye n'ukuntu niyizi, uraza gupfira aha byanze bikunze. Aho kwicwa n'imvura nicwe nawe, niko nakubwiye. Ubwo si igisimba nagera hanze kikanandya, naba ndwana n'iki narindi mu rugo? Ariko wa mukobwa we, uranshaka iki, ko ndeba waje uri simusiga, urashaka iki? Ariko se ubundi wirirwa ubeshya abantu, abakobwa bose warababeshye, nta mukobwa n'umwe utabeshya. Reka nkubwire, ndakuzi neza, naje nkuzi neza. Umva, ngaho ngwino unyice, ndebe izo mbaraga zawe, maze ndebe. Ariko ubwo uhora wihagazeho ubeshya ubeshya, nta terabwoba imbere watereye ubwoba. Ariko wagiye wemera ukuntu umeze, ko atari wowe wabyigize? Wagiye wemera. Uranzi se unzi hehe? Uranzi unzi hehe? Ngiye ko ndi umuntu w'umusore wiyumva umeze neza, ahubwo nkamwe muba muza mwishinza, mushaka kwishingira abantu ku ngufu. Waje se? Oya, reka mbaho yigire, mbaho se, genda nyine.